Cyabyukurutsemo impundu, cyabyukurutsemo imbyeyi, cyibaruka imaragahinda izi z'inzobe nziza, cyabyukurutsemo kabanyana k'abakobwa, umukobwa wibatura mu museso nkinyakura mu turimo, maze nakubura umucyo ukabengerana ibikari, nkamenya gukukira inka nzi no kuzicira icyarire, intarama n'intahira za data nzi kuzihonora izijyanywe nk'ingishywa cyangwa se inyarurembo zikaba umuranga w'aho ziturutse, bya bindi by'uko isuku igira isoko. Inyaruye zihabwa imbuga, izo nyambo zambikwa inkoba, maze zarema ingamba ukazigaba uko bazikobwa, abakobwa ku karande karandarande ntikarunduke ukundi. None ndorera igihome kinsazaniye uburanga, kutigira bingeza ahaga. Ko ndora uwo mwete nkutaye, abato tungana ntawe undora na gato. Ndapfa iki n'iki gihome ko kinsazaniye uburanga, ndahana sinumvwe, ngahanuka nahanura ngahahamuka. Baruka baruka rutumva ingoma, rudatunga ingabo, rucirwa ingoni rwatswe ingobyi, wa mugongo mugari wagwabiye kera ubu ni ikindi. N'izi mpundu mwumva ndata size uwambyaye, ni iza rirya rembo yatwugururiye tutagotse, rimwe rinyura benshi inshuro bikaba uko ushaka. Baruka baruka k'abanyana naje kandi burya si buno, hirya yari imyaro ya mbere y'imbehe n'ifumbire mvakiraro. Ndaje nkubwira ko mbitse mu nda n'akari murori ndakubwira. Ndibuka kera ubukuru bwabo bwahoze buheraheje, ihereza ari urupfu, kwitana ba mwana ari umwambaro ubera rubanda rundi. Uwababimburiye uyu murishyo wakubutsemo irishyano n'uwababeshye ko tuzabiyuhira kuya abakobwa ngo dukobwe bakunde baronke iby'umuko ukwiye. Ndi umusore ngo nzubaka ngize aho mbashyitsa, mumpe inyandiko mvugo mvuge ko nzava aha nimpamerera urweru rwamo ntiruzaba rwose. Bakobwa bakowe naruha. Ati murakaza, bati muragasangwa. Ati mpagarike n'ubugingo, impagarara zihoshwa impundu zivuga urwunge, mu marembo ya Rwego hatashye inyambo. Ya nyamibwa nyayo yakuze yakowe, umuko ukwiye araserutse. Ntidushyinguye turashyingiye, umwe uzadukosha bikwiye, umwe utazasaba sebukwe, umwe utunze isanzu, umwe umusanzu uba uzatwimura mu muvumo ukadutuza mu bavunyi, umwe rwamwe uduhesheje ijambo kuko ijabo rye ryari mukwije, umwe witatiye gatera yamutera akamuta ku gasi, ntagasani wasenga, ni Imana y'i Rwanda izamurura ubutindi n'ikahatinda ubutunzi, nguwo nkwiye akaba ukwiye uburiza bwanjye. Ngiryo rero ihirwe rihimbaye abatubyara. Iwacu muragowe nta mukwe n'inkunda nzenda karani ntagira n'akanani aturiye abinani. Mwikure mu ngarane gutega amaso ya mukwe n'ukwikwena wirora. Uwiba ahetse kandi ngo ababwirize uwo mu mugongo, aho bukera ndashyira nigarukire. Rwanda rwampetse tabaruze dututire dore rwasenyutse. Mubyeyi wambyaye uzamvuma ibingana iki? Uramvuma uri uwuhe se? Babyeyi babyeyi, niba mutazibukiriye nta mwenda mbagomba, umwambaro mwamenyeraga muzibukire no kumbyara ntimugasubire. Sindora n'ibyo nirirwamo ari mwe rugero. Rero mubyeyi mubyeyi gito, nungaya mu mvugo ngaye imvano, nungaye imico ngaye ku gicumbi. Mpindutse nte? Niki koko gituma ntanubaha rya rerero ritigeze kurumbya? U Rwanda rwambyaye rwo nduremyemo urundi ndugira urw'abahinduka bahindana. Rundirira buri joro rwarandirimbye n'irindi umunsi mvuka ngo u Rwanda ruzanda kandi rweme kuko rwungutse amaboko indahemuka y'imbere mu mbamutima, naho rutazi ko rwungutse umusazi umusinzi uzasizora uzahinduka uzahindana. Ndanze ndagutengushye Rwanda, gusa umbabarire Rwego, dore ntaho mvuka imva ni umutako, ejo cyangwa ejo bundi bashyingura simbeshya, dore nahambitse icyasha hiswe inkomoko y'indara n'indaya zitagira indaro zidatunga umutima, zibunda aho bwije zibundabunda no mu ziyujurijwe na rubanda rugitunze umutima mu nda. Ngubuze uko agira agwa neza, ngaho ndeka ndorera, ndeka ndeka ndanze mbaye kabwera, ndeka mbwerabwere ntunkome imbere ntunkome mu nkokora, nkwereke ibyo niga nkwereke ibyo nigana, iby'i Rwanda mba mbyigana ngenekereza, mbikora kandi ari mbuze uko ngira, iby'imahanga mba mbyigana neza no mu ijoro ari burindi mba mbiga mbigana uko baceza mba mbizi, iyo basambana mba mbirora rwose kandi nabigana uko bagira uko bagenza uko nguko, uko batera ivi ibyo nabitoye kera nuko bifotoza ntaho bahisha, nuko bifata boshye twa tugobori tw'imitavu nk'uko i Rukiga bivugwa. Rya banga ry'urukundo mba ndimena, mba ndimenera bose, no ku mbuga mba ndisakaza. Mana y'u Rwanda, tuma roho wawe ihanga muri ibi, bitabaye ibyo urakenyera ukomeze, kuko bihabanye nawe nahoze nzi. Ongera utwibuke, utwigishe gushishoza nuko twatahura ubupfura twataye. Ntawe se ubu gusenga ni nk'indi misango yose, ibweramvura na bweramana, aho ngo udafite ituro ngo aritange, ubwo ngo bahere ko bamwamururaho imikoshu waratayanjwa ni igitandatu kitazi iterambere. Mana y'u Rwanda, bikore nkawe kumwe nkuzi, bitari kumwe nkumva. Gira ugerure imbabazi zawe, ujye uziha n'abatazigusabye. Naho ubundi bitabaye ibyo, nkurahiye data ko iryo juru, iryo jabiro ry'abatigeze icyaha, uzaritaha n'abamarayika bamwe wahoranye. Ino Mariya yamaze kuba maraya, marayika yiturira muri kabiri hamwe abakobwa bataha igicuku kiniha. Abasenga ntimusibe kudusabira. Gusabana byo ni umusana, gisomane nk'igikatsi iki cy'umushari. Niyo ngize ngo nikosore nisunga abasirimu, abatari babo si abanjye, nta sano dusangiye. Abo ntasanze ku mbuga hamwe mbonera umwanya iteka, abo nabo si abanjye. Abe mama umbyara, abe data umbyara, babe n'abo twonse rimwe, batazibaho nabo simbazi izo mburabigwi. Mu gihugu cy'abahinduka ndimoca nkimocagura bigacika. Muri icyo gihugu kandi twihorera mu birori, aho gusiba ari ikosa. Bridal shower na baby shower njye mba mpari, buri masabukuru ndaseruka, mba mpari ngo mbereke mbanikire kuko mbahiga mu kwigana. Buri birori mba ndekereje, boshye imbwa yanambiye ku ibagira itegereje iry'ihitana cyangwa iteze ubugohe igira ngo ihabwe amahezi. Kandi bibaye guha amasenge akabyizi, twabyuka tukoza akarenge abagwizanenge ntihagire uhaboneka. Habaye kurema agashinga k'inshuti maraya, aho ntiwahambona. Kwitwa nyampinga mbiheruka mu cy'u Rwanda, icy'abahinduka ntitubikozwa rwose. Wabitwita wata umutwe, iyo batwita aratanya. Sinzi uwatubatije, turimo utubandi, turimo sireyi hehe n'ubusugi. Igihugu gituye abari batazi guca ubwatsi, bataboha umuce, batazi gukubura no gukukira inka. Guku nabyo ngo ni iby'ahahise, nako ngo ni iby'abakuru, ab'ubu ntibibareba. Uwo muco bawuciye kera, ni nabwo bacutse kuba abanyarwandakazi. Igihugu gituwe n'abagabo bugabo biyeguriye kwitwa abagaragu b'abagore, nako n'abasore ngo ni uko. Nta musore wakwasa, nta musore wakwenga ishwi, ngo ni imirimo y'izarushye wakavuna, ngo bazakora mu buryo baryayo bagaramiye. Mpindutse nte binteye guhunga igihugu, igihugu cyiza kimpanura, nkajya guhanga ikimpanda? Ariko kandi undengere ntundenganye, iminsi irahira kungura ibyayo, ibihe kandi biraha ibindi, n'amajyambere yaraje, urusirimu ni rwose. Umwari utazi kwihonga inseko waba ari ntawe, n'umusore utazi gusamira ije ntamenye gusabana bimwe basariyemo nawe ngo abe ari ntawe. Ikintu cyaremye impinduka kikarema uhinduka ahindana. Ariko kandi undore undenzayo ntuntere ibuye, n'ibihe byarahindutse, ndi mu nzozi ahari. Mu Rwanda ntuyemo none ijoro n'amanywa biba bihwanye, iyo kandi twese tuba duhimba, uhimba wabahimba n'uhaze bikaba uko. Gusa uzabamenyera ku byo bahimba, kuko benshi muri bo baba bihimbaza, bamaze guhimbarwa wumva ari iki kindi se. Nkubwiye ku ikubitiro utazabitegaho akavuro nk'uko wabigenje nkaba ngutengushye. Mbabajwe n'uwanyigana ibi mbyiharira ukwanjye, kuko si ibikwiye, si ibishimwa, yewe si n'ibishamaje. Urwo Rwanda rw'abahinduka nduture nta muturanyi, ntere niyikirize, nisige nisange, bibe uko nguko bigume kandi niko mbyifuza. Nihake niyobore nikeze amanywa yose n'ijoro ritane, udusozi twiza tuba utwanjye, inkabaja n'abagaragwa, abasizi abisa abarenze amasa, abatware b'inyamba, abatereka amata n'abasusurutsa ruhimbi, byombi bibenge kandi nabigenge. Ubwo kandi yarinze izaba njye, iyibangurira ibe njye, utwite n'uyitera, usenga n'usebanya, ushayaya n'umasura, byose bibe njye. Izo zo si impinduka ndengeye we. Mwanyizeyemo ingabo, none ingoma ndayihindutse, nyihindukanye kagarara, nisubiriye i Rwanda. Kwironda si umuco, kwikubira nawo si undi, si nabyo natojwe n'impinduka. Izo se ni impinduka cyangwa ni indambi? Gusaranganya no gusabana, ibyo ni byo bidukwiye Rwanda rw'ejo. Mu gihugu cy'abahinduka baba bamashanira gushaka, nyamara izo bashinga si ndumva zirenze umutaga. Harya ubwo gitera barubibi cyangwa baruyange? Wowe ukibimashanira uratema yiya yino yarumbye yose ahari yagaye ubutaka cyangwa twayateye nta mborera. Rwanda, Rwanda rwiza rwa Gihanga kandi rwema n'ubu, niba umbabarira simbizi, sinagutezeho imbabazi rwose kandi singuhemukira nisize nanjye. Ibi ko ntarabyumva iwawe, wampinduye nanjye iki gihugu nako iki gihuru cy'abahinduka gituwe n'ibipfamutima, wabitwaye ukabigira ibyawe ukajya ubimpera impanuro, nako iyo baba bumva bakumvise ibi mvuga bagahera ko bakazibukira. Kandi ngo guhana ni uguhozaho, gusa guhinduka nabyo bihoraho. Uwari mahoro yaba amahane, uwari uwera yaba uweruye waberuye, uwari ingwa yera yaba imbwa yiba, n'uwari igisabo yaba igisambo, uwari umutunzi yaba umutindi bikitwa agatebe gatoki, umutindi akaba umutunzi. Wasanga hari uhakana kandi. Gusa dusenga ahari Imana y'i Rwanda itari imwe ya sembwa yambonekera ikampishurira ibiko bidakwiye bitaboneye, nkabona ngasubira ku isoko itansoka nk'abubu ngahinduka ngasubira kwitwa ka karabo kahoze kazira impizi. Icyampa igishari ngo nkubite abarumbira u Rwanda, iki gihugu si igihuru ngo tukigiremo uko tubyumva, icyo cy'abahinduka si u Rwanda n'urw'abanze kumva aho umuntu agomera undi yitwaje ibigwi bya se. Rwanda, Rwanda rwiza rwa Gihanga kandi rwemye n'ubu, raguza hose ubonere intsinzi ibi byonyi, naho nta musizi wavuga agasani ngo abe avuka i Bunyabungo, ndabihakanye si ibyino. Ndagukunda Rwanda rwanjye, ndagukunda rwiza rwa Gihanga, nzanakwibarukira ibitsina byombi.